ni twebwe tuzazikora. Twagize n'amahirwe uyu mwaka umunyarwandakazi Agnes Kalibata atorerwa kuba ari uyobora Global Food Summit. Ni icyerekana ko mu Rwanda hari ikintu kiri gukorwa. Ubwo budasa rero twakomeje gushyira imbere gutuma tugira leadership, tuvuga rikijyana tuvuga bakatwumva no mu ruhando mpuzamahanga. ECD yemeye kwakira abana b'abazunguzayi begereye aho ngaho. Umwana budget ya ECD ibijyanye n'ibiribwa Pack and Pick ireba uko ihuhamo, ariko tukatuzi ko umwana w'umuzunguzayi afite ishuri arimo. Uretse no kubishyura neza, tukabafasha gukomeza guhinga kinyamwuga kugira ngo n'umwaka uza n'imyaka 5-10 iza tuba dufite urubyiruko rw'u Rwanda ruri mu buhinzi. Kandi niba ari ikintu twize muri no COVID cyangwa nyuma ya COVID, nuko tuzaba muri ibi ngibi turimo dukomeye kurushaho, ariko twize isomo rimwe, gukorera n'umutumirwa wacu ku bintu bigiye bitandukanye, kuko twebwe tujya ahantu dutera ibuye rimwe ikica inyoni zirenze ebyiri kugira ngo tugabanye ya coste ya transport itubera imbogamizi. Tubasaba yuko rwose mushyiramo akantu kugira ngo tubashe kugera ku baturage bose mu turere twose tw'u Rwanda, tubigishe guhinga, tubigishe aho babona umusaruro, bagurishiriza umusaruro wabo, tubigishe n'umusaruro ukenewe ku isoko, ibyo usabwa kugira ngo umuturage ibyo akora bibashe kumuzanira inyungu. Turasaba twinginga cyane minisiteri zifite inshingano mu buhinzi n'ubworozi ko zadufasha cyane kujya ziduha ibiganiro byinshi, kuko abakunze kuri Ikizo TV bamaze iminsi babidusaba kugira ngo bahinge ibintu bikenewe ku isoko. Mufite amakuru, ariko nk'Ikizo TV dufite kuba twasakaza ku bantu bose akahagera. Nimudufashe dukorane n'ibindi bigo byigenga bikora bigendanye n'ubuhinzi n'ubworozi, muze mutwegere, mutubwire, muduha amakuru, tuyashishikarize abanyarwanda n'abanyarwandakazi, twese tubashe kubaka u Rwanda twifuza. Ntabwo u Rwanda twifuza warwubaka uri umwe ngo uzabigereho, nta nubwo ari njye njyenyine wabikora ngo nzabigereho, ariko njyewe nawe n'undi dufatanije rwa Rwanda duhora dushaka, u Rwanda rw'amata n'ubuki, u Rwanda rw'iterambere, u Rwanda rwo kubona urubuto nkuru mubona kuri kamera z'Ikizo TV, mukongera kurubona. Ibi ni byo dushaka, ariko ubwo bumenyi ufite nuramuka utemeye kubutanga ngo umuturage amenye uko akwiriye guhinga, amenye aho yashakira amakuru y'ubuhinzi n'ubworozi. Ikizo TV tuba dushaka yuko ibintu umuntu akora bimugirira akamaro. Umutumirwa wacu turacyari kumwe, tugiye kongera tugirane ikindi kiganiro nacyo ni icyerekeranye n'ubuhinzi. Ese umuhinzi hari itangazo ryahise mu minsi ishize ryo kugaburira abanyeshuri ibyaturutse mu turere bavukamo, kugira ngo umuhinzi ahabwe agaciro mu karere ke yo kubura aho agurishiriza umusaruro. Turabashimira nk'Ikizo TV, abantu mwicaye mugatekereza ku busabe twari twabasabye, ariko noneho ku ishuri bimaze kuhagera. Barabirya gute? Barabigaburirwa gute? Barabitegura gute? Aze umutumirwa wacu yongera twibwire, anatubwire, aduhere mu buryo burambuye icyo bivuze kurya ku ishuri ariko ukarya ibiryo biteguye neza. Murakoze cyane Ikizo TV. Nitwa Confidence Iragena, nkaba ndi umuyobozi wa company yitwa North Harvest. Dufite urubuga kuri murandasi bita Pack and Pick akadomo ranawa. Abantu bazi gukora kuri murandasi, abanyarwanda hafi ya twese dusigaye twaramenye. Warazi ko n'abayobozi b'imidugudu babaye telefoni zifite murandasi. Intara y'Amajyepfo yose umuyobozi w'umudugudu afite murandasi. Bivuze ngo aya makuru yayabona mu buryo bumworoheye neza cyane. Neza tuba twiyemeje gukoresha imbuga nkoranyambaga, kuko ni hamwe hari umuyoboro wo kuba twakubaka u Rwanda twifuza. Kuko umuntu akenera amakuru, ugahita ujya kuri ya telefoni yawe ufite mu ntoki ugahita uyabona. Tubwire byinshi. Nuko dufite politiki nyinshi za guverinoma zigana gushyira imbere umutegarugori n'umwari. Dufite politiki nyinshi za guverinoma zishyize imbere abahinzi. Dufite politiki nyinshi za guverinoma zifasha
uburezi n'uburere. Dufite politiki nyinshi za guverinoma ariko zirangira zibaye nka cadre, nka framework, ariko implementation ikagira imbogamizi kubera ko habura abo bitwa abahore, abantu babikurikirana akabishyira mu ngiro, ari ku rwego rw'umudugudu, ari ku rwego rw'akagari, ari ku rwego rw'umurenge, kuko bafite byinshi bakora, kuko badafite ibyo bita public private partnership, guhuza n'abikora ku giti cyabo ngo bafashe ko imihigo igerwaho. Hari ikintu gishyashya rero nashimira n'Icyuzuzo TV yakoze ubuvugizi kugira ngo Minisiteri y'Uburezi ifite uburezi mu nshingano zayo ikangurire ibigo by'amashuri gukora, kubanza kugaburira abanyeshuri bashinzwe ibiribwa biboneka mu turere twabo. Ntabwo ari kugira ngo umuntu azarye ibirayi kubera kuwa mbere kujya kuwa nyuma, ntabwo ari ngo ni kubera ko ari Nyabihu aho ibirayi byera, ntabwo ari kugira ngo umuntu uri i Rusizi arye umuceri guhera kuwa mbere kujya kuwa nyuma. Ni ukugira ngo yongere yibutse, ikangurire Minisiteri yongere yibutse, ikangurire abayobozi b'ibigo gushyira inyurabwenge mu kugura no kugeza ibiribwa ku mashuri yabo. Noneho rero ugasanga umwana yazinutswe kawunga kuko kajya kubera kuwa mbere kujya kuwa nyuma, ugasanga umwana yazinutswe ikirayi kuko igitoki muri Kirehe, ibirayi muri Nyabihu, bikarangira umwana yazinutswe ibijumba muri Gakenke, bikarangira umwana yazinutse ibiryo biboneka mu Rwanda ari byo byagomye kuzamutunga ubuzima bwose, kuko babimutekera gusa, bakamutekera nabi, bakamutekera nta kindi kintu bavanzemo, kandi atari uko ibintu byabuze, ari uko ahubwo habaye gakeya, gushyira ingufu nkeya mu gutekereza. Nko muri Park and Pick rero, uretse no kuba dufite umushefu iwacu ukora meal plan. Meal plan ni ukuvuga, ni ukubwira kuwa mbere ibyo warya bijyanye n'ikigero cyawe urimo, bijyanye n'ibyo FAO ni ishami rya wunze ubumwe w'abibumbye ushinzwe imirire noneho ikurikije ikigero cyawe, ikurikije ibyo ukora, ikurikije na recommandation za FAO, akagukorera liste y'ibintu ushobora kurya buri munsi mu gihe cy'icyumweru, bikagufasha nawe kumenya ibyo ugura, bikagufasha kumenya ibyo uteka, bikagufasha kumenya ibyo uba wizeye ko ufite iwawe. Ni muri urwo rwego rero twashimye cyane ririya tangazo ryasohotse rya Minisiteri ribwiriza abantu, ribwiriza abakuru b'ibigo ko bashyiraho kubahiriza ibintu byera mu turere twabo mu kugaburira abanyeshuri. Umusanzu dushaka gutanga rero, dushaka ko hashyirwaho ikintu, iriya ni nka hardware, leta ishyizeho policy iba ari hardware. Muri software hazakenera implementation organ ariyo twise School Food Council. School Food Council ni iki rero? Ni komite igizwe n'abantu 5 nibura, kugira ngo habeho no gutora, habeho no kugera ku mwanzuro. Abo bantu 5 bakora ninde nande? Ni abanyeshuri 2, umuhungu n'umukobwa, umwarimu wa science, umuntu uhagarariye ababyeyi, umuntu uhagarariye ubuyobozi bw'ibanze. Ni abantu 5 ariko batumira ubuyobozi bw'ikigo kugira ngo babwire umwanzuro. Iyo komite y'abantu 5 nibura igizwe n'abantu batari muri direction y'ikigo, baripotinga kuri direction y'ikigo, bakabaha recommandation y'ibizaribwa, bakaba recommandation y'uzabibaha, y'uzabigurisha ikigo, bagakorana awareness mu ishuri, mu kigo, bajustifia choices zakozwe, amahitamo yakozwe mu bijyanye n'ibiryo. Ntubone umwana babyite ngo bisumara, ibirayi bishinyitse amenyo bitetse mu mazi nta n'ikindi kintu kirimo, ngo nuko kari mu Nyabihu. Ukabona akawunga kakirimo ifu,
bitakagombye, bigatuma umwana azinukwa icyo bintu bita ikijumba kubera ko aricyo yariye kuva yatangira muri iki kigo kujya arangije, kandi nta yindi novasiyo iyo bagize kugira ngo bakimukundishe. Yabivanga n'ibindi kandi aramutse abivanze n'ibindi byaboneka hafi aho ku biciro byiza, yakomeza kubikunda kandi akanabirya neza, bikanamugira n'akamaro, agakura neza mu mikurire ye. Noneho rero iyo komite y'abantu 5 nibura igizwe n'ababyeyi, kubera ko ababyeyi bafite uburenganzira bwo kumenya ibyo abana babo bari kujya kuri iryo shuri. Ababyeyi bafite uburenganzira bwo kumenya amafaranga batanze kuri ayo mu ishuri, bije yagiye mu biribwa yakoreshejwe neza. Abahagarariye inzego z'ibanze bafite inshingano zo kumenya ko 80% by'iryo shuri ryaguze byavuye muri ako karere, muri ako gasozi, kuko aguhesha agaciro umuhinzi wo muri ako gace. Abo banyeshuri babiri bafite inshingano zo kujya kubwira bagenzi babo bava muri class imwe bajya mu yindi, twahisemo kuwa mbere kujya turya ibi n'ibi ko bifite intungamubiri zikenewe. Twahisemo kuwa gatandatu kurya ibi n'ibi kuko biboneka muri kano karere kandi ku mafaranga make. Twahisemo kuwa gatatu kurya ibi n'ibi kuko byongera mu gikenewe. Iyo birangiye tuzi ko hari school leadership igafata izo opinions cyangwa izo conclusion z'iyo committee y'abantu 5 bahagarariye abarira muri icyo kigo, yo ikexecuta, ikaba ari nk'amanota bahereza school leadership ibona, kubera ko yashyize mu ngiro recommandation za school food committee, school food council. Rero school food council akaba ari nka logiciel, nka software yo kugira ngo ya school feeding program ya leta ikore kandi ikorwe neza. Exact. Rero icyo kintu twakigiramo n'uruhare nka Pack and Pick, twe twatanga wivuga mwakigiramo n'uruhare nk'abantu muri umushaka umusa n'abakikuraho, ahubwo tuzakigiramo uruhare kugira ngo uburere bwo mu Rwanda bujye kuri level ifatika. Ubumenye nabi bose ntabwo yiga neza. Pack and Pick rero nta nubwo ari kugemurira abantu imbuto n'imboga mu mago no mahoteli gusa, no gufasha abanyarwanda kwakira ibiribwa ku buryo bwiza, ku buryo none no kubafasha no kubyakira, kumaximiza kubyakira ku buryo bwo hejuru, ibirimo byose akabikuramo, intungamubiri zose bakazikuramo. Access to food ntabwo ari gusa kuba ufite stock y'ibiribwa aho ngaho, no kumenya uburyo ubyinjiramo, ubihuza kugira ngo ukore indyo yuzuye irimo intungamubiri zose kandi ku biciro byiza. Ibyo ngibyo rero Pack and Pick yabibafashamo. Uwashaka wese gutangira school food committee, school food council, yatugana amamagara cyangwa hamagara ku cyicaro cya Pack and Pick 0784405531 kugira ngo tumugire inama yo kuryo icyo kinagishyira mu ngiro. Kuri ubu ngubu turimo gufasha ishuri rya Green Hills Academy gukocinga abana bari kurangiza bafite imishinga, no muri buri shuri rero twakwifuza gukocinga iyo committee kugira ngo iki kintu gikore. Nigikora twebwe abahinzi bacu dufite muri database yacu bazabona isoko. Tuba tuzi ko dushobora no kubafungura database yacu tukavuga ngo mu gace murimo bano bahinzi bakubihinga ibyo mukeneye ku rwego rwiza, bagushyiramo ubudasa, bagushyiramo standard kandi bakwisoko, kubera ko ibiciro byabo birasobanutse, bazi production cost, bazi kandi abari kwifuza ashaka sustainability, bashaka kubikora ku rwego rwiza. Niba bicorenga isoko rikaba rihari, muzamuze ko mufite supply system ihoraho, iri sustainable kandi yujuje ibisabwa. Rero nka Pack and Pick twakakompanya abantu bose, ibigo by'amashuri byifuza gukora implementing a school feeding program, bashyira mu ngiro recommendations za ministeri z'uko bagomba gukora local sourcing, kugura ibintu mu karere batuyemo, tubahereza database y'abahinzi bahinga muri ako karere, bahinga ibyo bakeneye kandi bafite ubudasa mu buhinzi. So ni iki kintu nagira ngo mvuge. Ikindi hano kuri Community Food Hub Kicukiro, aho Pack and Pick yakira abantu biyemezamirimo bose bari mu buhinzi, mu mirire no mu guhererekanya ibiribwa, bivuga mu Cyongereza ni agriculture, food and nutrition.
ba rwiyemezamirimo badusanga tubafasha uretse no kubona aho bicara, ameza n'intebe na internet, tubakonekta ku makuru dufite, tubakonekta kuri infrastructure dufite cold room, dufite warehouse, ni kuvuga ububiko bunini bw'ibintu bikomoka ku mbuto, ku buhinzi, dufite imodoka cold truck, dufite abantu babigize umwuga n'abakonsulta baza kutubwira, kuduha amakuru, amaripoti bakoze, tuvuga nko kuri production costs. Hari NGO yitwa AICO ifite umukonsulta witwa Alexi yabafashe kumenya production cost y'ibintu bitanu: karoti, urusenda, ndakeka ibitunguru. Iyo amaze kumenya production cost mu turere dutandukanye, mu bihe bitandukanye by'ubuhinzi, biguha amakuru nk'umuhinzi cyangwa nk'umuntu ufasha abahinzi kumenya icyo utagumye kurenza nka investment mu buhinzi yo gukora, kugira ngo uzagaruze amafaranga wahinzi. Ikindi hano muri Community Food Hub icyo tubafasha ni ukumenya uwo bahingira ngo ninde. Mukanya twahuye n'umukiriya waruje kugura imbuto. Rero iyo aje kugura imbuto akabona agahura n'umuhinzi nka Aniseti Asumta, yahuye na Aniseti, amenye ko Pack and Pick kuri imbuto kwa Aniseti, abona imbuto Aniseti azanye arazikunda, nta kindi kintu yakorera uretse gufata izo mbuto akazijyana iwe, akaba azi ibyo yahaye abana be ko byuje ubuziranenge, ko byanyuze mu ntoki nziza. Ikindi tugomba gukora ni ukumenyekanisha ko buri wese uguze adusaba nimero y'umuhinzi, tukaba twayimuha, akaba yamubaza ati ko Pack and Pick yangurishije amacunga ku mafaranga 650, wowe Pack and Pick yaguhaye angahe, kugira ngo habeho transparency. Ntiyumve ko twamugwingije, ahubwo yumve ko umuhinzi twamuhaye amafaranga ya ngombwa atuma n'umwaka utaha tuzaba tumufite aduha amacunga angana gutya, kandi ko umwana we azarinda kura tugifite wa muhinzi ari gukora wa mwuga ku rwego rwo hejuru. Nidushyira iyo transparency ku biciro, nkaba naguha nimero y'umuhinzi kumuhamagara kumubaza ko Pack and Pick ngurishije urunyanya amafaranga 500, wowe Pack and Pick yaguhaye angahe. Pack and Pick niba muhaye amafaranga 350, azabona ko mu by'ukuri nta gihendo kirimo. Wongeyeho marketing yacu, kongeraho handling yacu, kongeraho packaging yacu, kongeraho transport yacu, kongeraho abakozi bacu n'izo standard no kujya kubashakira umuhinzi kumushaka, ayo mafaranga 150 twongeye ku kiro ntabwo ari menshi mu by'ukuri n'urugero nanzi. Ariko icyo tubwira abantu ko tugendera kuri standards duhawe n'abakonsulta babishyizemo science. Bakatubwira ngo production cost y'urusenda ni 350 ku kilo, amafaranga 500 nzaya umuhinzi, mbe mwonguye amafaranga 150 kuri buri kilo. Ninyigurisha 700, mu by'ukuri ntabwo nzaba nshinga amabere byose, kandi nzaba nshobora kubwira umukiriya ushaka kumenya aho byahinzwe, kumubwira ubihinga n'uburyo abihinga, byaba ngombwa nkamuha nimero kugira ngo mwivugishirize niba ashaka gukora enquête ku biciro n'uburyo ibiciro tubikora mu Pack and Pick. Uretse ibyo byo kwakira umusaruro kuri Community Food Hub no kugurisha ku bakiriya baje kubufata hano cyangwa no kugemurira abantu badukikije, muri Community Food Hub dufite abana n'ubumuga bwo kutabona, turi gutoza umwuga wa call center, wo guhamagara, wo gucuruza kuri murandasi no gucuruza kuri telefone. Abo bantu iyo uje muri Community Food Hub, izo ngufu dukura muri abo bantu bafite, tuvuga ngo n'ubumuga ariko bafite ubundi bushobozi abantu bandi badafite, bw'uko bashobora gusubiramo ikintu kimwe inshuro nyinshi batidoga, badashobora kurangazwa n'ibonetse byose kuko batareba ibibakikije, bafite level yo kumva abandi ku rwego rwo hejuru, ko kuri telefone ashobora kumva ko unaniwe, ko ufite kurakaye, akaba yagufasha akurikije. Turi kubigisha murandasi ku buryo bwo ugitangira, ibyo nakwita turi kubigisha gukoresha murandasi, gukoresha mudasobwa ku rwego rwo hejuru, gukora amasurvey, gukora database, gukora amaforms, tukarenza kubigisha customer support, gufasha neza umukiriya, kumwakira, kumubwira ibihari, kumuherekeza
mu kubona amakuru akeneye kugira ngo atange komande cyangwa ibyamugezeho atange feedback. Noneho uretse ibyo ngibyo basic IT na customer support, tubigisha na food service. Kwigisha abantu rero bafite ubumuga ubu n'ubu ni ukwerekana ko mu buhinzi dukeneye buri wese kugira ngo tugere ku buhinzi bufite amakuru, ubuhinzi bufite imibare, ku buhinzi bugera ku mirire, ubuhinzi bugana ku mirire, buganisha ku mirire. Ntuhinge utazi bazabirya, ntuhinge utazi bazabirya icyo bakeneye, uburyo bagikeneyemo n'amafaranga afite yo kukishyura. Ntuhinge utazi niba kizanagurwa, ariko wa muntu ufite ubumuga ubu n'ubu akaba yagufasha kubona amakuru atuma uhinga neza. Buri munsi tukarana amakuru y'abantu bari butahane, barimo gusarura, bagasarura nijoro kuko nta mpamvu yo guhagarara kandi ibifu bidahagarara. Bagasarura mu Burayi niho abantu binjira mu matractor saa 8 z'ijoro kugira ngo hinge izuba ritaraba. Nashobora gutera inyoni ziza zisanga deja umuyaga watangiye gutwikira imbuto. Rero guhinga ni umwuga, ni uguhinga igihe n'imburagihe, kandi ugakora ibyo wiyemeje ukabikora ku rwego rwiza, ukabigiramo ubunararibonye, ugashyiramo ubudasa kugira ngo ikizavamo kiza kingana na za ngufu washyizemo. Rero ndabakangurira ndetse no kugana community food hub Kicukiro ya Park and Pick, no guhahira muri Park and Pick kuko tubagezaho ibintu byiza bifite ubuziranenge, tuzaho twabikuye mu bahinzi, twishyuye neza. Uretse no kubishyura neza, tukabafasha gukomeza guhinga kinyamwuga kugira ngo n'umwaka uza n'imyaka 5-10 iza tuba dufite urubyiruko rw'u Rwanda ruri mu buhinzi rubona agaciro gahagije gatuma tubagira abo barbiraga. Rero sustainable food systems ni twebwe tuzazikora. Twagize n'amahirwe uyu mwaka umunyarwandakazi Agnes Kalibata atorerwa kuba ari uyobora Global Food Summit. Ni cyerekana ko mu Rwanda hari ikintu kiri gukorwa. Ubwo budasa rero twakomeje gushyira imbere butuma tugira leadership, tuvuga rikijyana tuvuga bakatwumva no mu ruhando mpuzamahanga. Tubihereho dukomeza gushyira innovation udushya mu byo dukora buri munsi. Ntugire icyo ukora inshuro ebyiri ku buryo bumwe, ugaba ufite icyo ugomba kwimprovinga buri gihe, guhindura mu mikorere cyangwa mu byo ushyira mu murima, mu byo ushyira mu isahani y'umwana wawe, mu byo ushyira mu gikapu, mu byo ushyira ugemurira abantu, mu byo ukora byose ugashyiramo udusha. Ariko tukavuga mu gushyira udushya mu buhinzi, mu birire no mu guhererekanya ibiribwa, Park and Pick niwe mufatanyabikorwa w'ibanze. Yego, ndabashimiye. Rwose natwe turasaba nk'abantu batuye mu mujyi wa Kigali, dusabe inzego za leta zose ziri mu mujyi wa Kigali, rwose ahantu hari jaride baduteremo ibiti biribwa. Uramutse ubonye nk'iryo ronji ukarisanga riri kuri kaburimbo, waba ukoze ubushakashatsi ku gihugu cyose, kuko buri muntu wese i Kigali yinjirwa n'abantu n'isi yose, bajya bakurikiza bareba ikintu cyagiyeho, bakabasha kujya kwigana ibyo bakoze, tukabasha gutera imbere. Mu biti 10 biterwa bageragezemo 3 bishobora gutanga imbuto ziribwa. Ubushakashatsi bwa mbere, nimba duhinga indabyo zikamara imyaka 5 tukazikuraho, dushyizemo igiti cy'avoka cyera ntoyi, cyera hasi, kitashobora kwangiza umuntu cyangwa ngo tube cyamubwira habaye izindi mpanuka. Izo pome zera hanze tuzihinze mu buryo bwo gutanga indabyo, nizishaka ntizizere ariko zizatanga umwuka mwiza, ariko zizera n'ibiramuka bihinze. Turasaba rwose abazakurikirana iki kiganiro mu mujyi wa Kigali barebe uburyo bawukora innovation ku buryo uzaba mu mujyi mpuzamahanga, amahanga yose azajya aza kureba gutanga kwigiraho, uzaba icyitegererezo mu ruhando mpuzamahanga. Bizakorwa kuko hari ikindi kintu navuze ko ndivugeho cya women empowerment. Twari dufite ibisima 5 mu isoko rya Nyabugogo aho bita mu Nkundamahoro. Mu makuru twabonye twashoboye gukusanya nuko 60% by'abantu batuguriraga nabo bita abazunguzayi. Abazunguzayi kuri ubu ngubu twabyicaga tutabishaka
ni bamwe mu bantu bacuruza imbuto n'imboga n'ibindi bikomoka ku buhinzi byinshi bijya kuri 60% by'ibiribwa mu mujyi wa Kigali. Nta kintu wakora mu buhinzi, nta kintu wakora mu mirire, nta kintu wakora mu gwerekanya ibiribwa udakoranye n'abazunguzayi cyangwa utabakoreye ubudasa nguze innovation mu buryo bakoramo. Pack and Pick gukora iki kuri icyo kibazo rero. Pack and Pick twiyemeje gukora niba n'abazunguzayi mu 6 mu myaka 5. Uyu mwaka dushaka gukora na sendika yitwa Stress, sendika des travailleurs domestiques et indépendants du secteur informel. Abo bantu turakorana iki? Ni ukuvuga ko uretse no ko turabaho ubushobozi tukabaha ibyo bita digital identity, kuvuga ngo nimero yawe iragikoreshwa kugira ngo utange amakomande ya Pack and Pick. Nitanga amakomande ya Pack and Pick urabona margin yawe. Aho kugira ngo uri kuzenguruka uri gushaka umuntu ngiye mama mboga ngiye wazanye iki n'iki, ukagenda ahubwo uri kuvuga ngo ngiye nkorana na company niyi tugemura abantu imbuto n'imboga ngaho fatanga commande. Iyo commande atanze akabonaho margin, akabonaho percentage y'agaciro. Atanze ka service nziza, yabikoze ku rwego rw'umwuga kuko twamahaye ibisabwa byose, afite badge, afite jersey, afite jacket, afite device, afite na menu, afite na catalog yacu iri digital. Arangije arabihembewe kandi biri clean, biri smart. Twebwe ibyo dukora kumugezaho hafi ye ku partner shop, akabikuraho ngakora last mile, akora metero 100 cyangwa 150, atikoreye ibintu birimo kumuboreraho cyangwa birimo kumusaziraho cyangwa kumunambiraho, ajyanye ibintu afite aho bijyanye kandi bikiri fresh. Inka afite n'ubwoba yuko babimwaka cyangwa kumufunga. Muri urwo rwego rero nitumara kubakuraho abana bafite mu mugongo ntabwo bazasubira mu kuzunguzayi kuko bazaba bari muri ECDs tuzibwiye tuti muduhe budget yanyu ya food tuyicompensating, tugiye icyo tuyikoraho. Ariko abana babazunguzayi cyangwa bahoze ari abazunguzayi twahagize abanyamwuga mu rwego rwo gukora kugemura imbuto n'imboga mu mujyi wa Kigali, bari kwigira iwanyu kaducompensating budget yanyu. So hari imikorere myinshi ishobora kuba duhereye ku bushake bari abagore bafite, ku bushobozi bari abagore bavuze kureba urubuto rwiza, bazi kureba uruboga rwiza, bafite courage abantu benshi badafite muri uyu mujyi bashaka gukora. Nta kindi tubafashe rero kuba abanyamwuga, tubifashishe kugabanya imirire mibi iri mu ngo zabo ariko n'iri mu ngo nyuma y'ubushakashatsi twakoze mu gihe cy'imyaka 3 irenga, twasanze 60% by'umusaruro ucuruzwa mu Kigali ucuruzwa n'abazunguzayi. Twabashaka tutabishaka, abazunguzayi bafite courage irenze y'abantu benshi muri uyu mujyi wa Kigali, bafite ubumenyi kurebana n'ibiribwa n'imbuto burenze ubwo abantu benshi muri uyu mujyi wa Kigali. Epi nabo bagomba gukora, bashaka gukora kandi tubagomba akazi. Aho kugira ngo tubatererane, tubamagane, tubafate nabi, ni gute twafasha niba bagemura 60% by'ibiribwa bicuruzwa mu mujyi wa Kigali kuba abanyamwuga muri ibyo bakora. Nka Pack and Pick rero twahisemo gukoresha ikoranabuhanga, gukoresha innovation n'udushya mu rwego kugira ngo dukore ubuhinzi, imirire no guhererekanya ibiribwa birimo buri wese yibonamo. So nka Pack and Pick twahisemo kwifashisha abazunguzayi cyangwa bahoze ari bo, tubashyira mu mwuga wo kuba abanyamwuga mu guhererekanya imbuto, imboga n'ibindi bikomoka ku buhinzi bwose muri Kigali. Dubikora duti twakoresha ikoranabuhanga, dukoresha no guhanga udushya, tubaha digital identity. Digital identity kuko nimero yawe ishobora gukoreshwa abantu batanga commande. Noneho kugira ngo uri kuzenguruka mu mujyi wa Kigali wose bino kukunambiraho, abantu bari kukwirukankaho bakakwambura bakagukubita cyangwa nawe ubwawe ugatanga ibintu bitarimo ubuziranenge, ukabiherwa amafaranga make kandi bifite agaciro. Tugiye ngo tubahe icyo kintu cyuko bakonekta kuri system ya Pack and Pick, bagafata amakomande tukayasantraliza, tukabegereza ibyo bakeneye, bakabitanga kuri metero 150 ku buryo bwujuje
ubuziranenge ku buryo buha amafaranga kandi buri smart. Rero bigatuma Airtel iradukurikiye, dukorana na Airtel Money kugira ngo amafaranga bagomba niba twavuga ngo ni percentage cyangwa margin yabo ibagereho. Noneho uretse no gukorana na Airtel Money kugira ngo ibagezeho ayo mafaranga bakoreye, no kugira ngo ubwabo bamenye volume y'ibintu bacuruje. So ubwo iryo koranabuhanga, ubwo utwo dushya twashyize muri system yo kugemurira abantu ibiryo, nuko twabonye ko bafite courage, bashaka gukora, bakuye amaboko mu mufuka, bayemeza gushora amafaranga make bafite. Ikindi bafite ubumenyi ushaka gukoresha. Nitumara gukoresha ubwo bumenyi bwabo, tukabaha akazi kabo tukagaha agaciro, bazaduha n'ibirenze ibyo. Ikindi nuko babana babikoreye mu mugongo bahetse, kugira ngo mu myaka 5-10 iza batazaba badusanga ari bamayibobo ku muhanda. Tugomba kubashakira uburyo bakwinjira mu ECDs. ECD yemeye kwakira abana b'abazunguzayi begereye aho ngaho. Umwana budget ya ECD ibijyanye n'ibiribwa pack and pick ireba uko ihuhamo, ariko tukatuzi ko umwana w'umuzunguzayi afite ishuri arimo. Gutyo tugahagarika cycle yo gukreya y'ubukene y'ubutindi. None tukashyiraho ubuhinzi bubereye buri wese, butagize ubasigaze inyuma. Ari umuhinzi agahabwa amafaranga ahagije ku byo yakoze, ari ubigemura akabigemura ku rwego rwiza, kandi agaha umuntu bikeneye umuguzi byo ku rwego rwiza, kandi buri wese agahemberwa neza akazi yakoze by'umwuga. Ndifuza rero ko uretse nuko Mifotra kuri ubu ngubu yaturokomanze gukorana n'amasendika turafite yitwa Syndicat des travailleurs domestiques des indépendants de l'économie informelle, turi gukorana n'amabanki ashaka kubafasha afite produits zigana kuri bo, akajya yemera kudufasha kubaformaliza no kumenya revenue zabo, no kumenya ibyo binjiza n'ibyo basohora, no kugira ngo ihere ku mafaranga make dushobora kuba tubahereza, ibakorera amaproduit ajyanye nabyo. So ni ikintu kinini turi kubaka muri Pack and Pick, nko buryo bwo kugira ngo tworohereze abantu kubona imbuto n'imboga, ariko nanone twubaka ubuhinzi no guhererekanya ibiribwa ku buryo bw'umwuga, kandi dukoresheje data, imibare, amakuru avuye ku bantu bakora mu buhinzi, mu mirire no guhererekanya ibiribwa, kugira ngo dushyiremo ubudasa kuri buri rwego. Murakoze, nishimiye ikiganiro twagiranye, kandi nifuza ko n'ibindi biganiro bizaza, n'icyo mutumvishe nibaza abazumva kino kiganiro bazagira, mwabitugezaho tugakora ikindi kiganiro cyo kubisubiza, cyangwa tubisubiza gahoro gahoro, yaba kuri WhatsApp, yaba kuri email, cyangwa uburyo abazabona kino kiganiro bakwifuza bwose. N'ababishinzwe bafite amashuri bashaka ko tujya kusura, tukabagira inama byo washyira school food councils, nabwo turahari kugira ngo dufashe abantu kugezaho ibiribwa, n'abahinzi kugira isoko ry'umusaruro wabo, nuko duhuza imbaraga. Kandi niba ari ikintu twize muri no covid cyangwa nyuma ya covid, nuko tuzaba muri ibi ngibi turimo dukomeye kurushaho, ariko twize isomo rimwe, gukorera hamwe. Murakoze.